Murukira rwa mu gitondo mu mudugudu wa Musengo mu kagari ka Kavumu mu murenge wa Cyeza hani mu karere ka Muhanga abaturage ngo bumvise amasasu babyutse basangana abapolisi bamaze kurasa umugizi wa nabi warukurikiranywe icyaha cyo kwica umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami rya Nyagatare Dr. Muhire Karoro Sharire dusabe rubereti y'imyaka 28 warashwe n'abapolisi nyuma yo kurwanya inzego z'umutekano tariki 3 z'uku kwezi nibwo ngo yagiye kwirega ku rwego rw'ubugenzacyaha ruri burwanya amabuye avuga yuko ngo amaze kwica umwarimu akoresheje ibuye urukerera rwa mu gitondo inzego zishinzwe iperereza ngo zamuzanye muri aka gace agiye kubereka ibindi bikoresho yakoresheje yicanya kwigendera ngakihagira atangira kurwanya inzego z'umutekano ndetse ngashaka no gutoroka nibwo ngo inzego z'umutekano zahise zimurasa maze ahita hasiga ubuzima yashatse kurwanya inzego z'umutekano birangira bite mu bigaragara ari nawe nabo yagira ngo abagire nk'uko yagize uriye yari yabasuzu birangira gute rero birangira nabo bitabaye iri ni ishuri undi wese ubitekereza abirebereho kuno gusuzugura igihugu no gushyira hasi igihugu kandi abagihagarariye barahari nimba umuntu agufite ikosa bahagombye kwegera inzego z'igihugu zidukuriye None uyu mugabo bishe ntago nari muzi kigaragara cyo yari inyamaswa umuntu wakoze iyicarubozo nkariri yakicura musaza akaba yageretseho no kurwanya inzego z'umutekano bigaragaze ko yari gihazi gikaze cyane igikorwa rero bamukoreye cyo kumwica bigaragaza yuko buri muntu wese yabonye icyitegererezo polisi tubwiye yuko baje mu gitondo bamaze gukora abaganga bamaze gukora isuzuma kuri uwo muvandimwe wapfuye agaragaza ibimenyetso byamwishe avuga ko ari ibuye ariko abaganga bavuga yuko atari ibuye gusa ryamwishe agaruka bamugarura aje kugaragaza ibimenyetso by'imihini ngo yamukubise ubwo rero ngo yageze hano ageze hano urumva ko yari ageze iwabo ngo ashaka gucika ndetse yanabarwanya ashaka ahise yafata umupolisi maze kumufata ngo baragundagurana umupolisi ngo ahise amurasa hano mu rushyi rw'ukuboko ngo ahita yituba hasi bamwe mu baturage baganiraga n'umunyamakuru wa BTN TV bavuga ko ngo batigeze bababazwa n'urupfu rw'uyu musore bitewe n'uko ngo aherutse kwica umwarimu wigishaga muri kaminuza maze ngo akamwica urw'urubozo ariko ngo ko yasubiriye akongera kurwanya inzego z'umutekano ngo babona kuba bamurashe byari bikwiriye kandi byari ngombwa aba baturage banakomeza bavuga ko byaga kwikubera abandi isomo urugero bafite imyumvire yo kwambura abandi ubuzima ngo ubundi ngo ukora ibi yaga kwikuzaza ashyirwa mu ruhame ngo ubundi nawe akaba yakamburwa ubuzima banze isomo yuko buri muntu wese yareberaho nazongera gukora icyaha na kiriya cy'ubwicanyi umuntu wese wumva areba mugenzi we akamubonamwo ishusho mbi kandi atari we wamuremye akumva yuko yakora igikorwa bw'icyarubere arebereho bimuhe isomo isomo nuko abantu bose baba bafite ingengabitekerezo nk'iriya yo kwica abandi babona isomo bakabicikaho banavuga ko ngo ukurikije ukuntu yishe nyakwigendera Dr. Muhire Karoro Sharire ngo byari yicarubozo kugeza ngo yaje kumukata ururimi ubundi ngo akamukuramo n'amaso ngo ko yongeye kurwanya inzego z'umutekano byari ngombwa ngo guhita bamurasa kuko ngo yaza kubacika gato bari kuzashiduka yishe n'undi muntu kubera mwishe urupfu rumeze kuriya rw'agashinyaguro n'urupfu rw'indengakamere akamukuramo amaso akamuca umunwa akamukuramo ururimi gusa ariko aramakuru umunyamakuru wa BTN TV yaje kumenya yuko hari abandi bavugwaho ko baratawe muri yombi bakekwaho ubufatanyacyaha mu kugambanira Dr. Muhire Karoro Sharire nabo ngo bari gukurikiranwa n'ubutabera mu gihe itangazo ry'umwarimu wigishaga muri kaminuza rivuga ko azashyingurwa ku wa 12 mata 2023 mu irimbi rya Rusororo ni RIB yari ikiri mu iperereza ryayo ubwo
ubushize yagaragazaga yuko yamukubise ubuye ariko aza kugaragaza yuko hari ibindi bikoresha yakoresha harimo no yica Dr. Charles Muhirwe ubwo yaraje kwerekana aho hari ibyo bikoresho n'ubundi rero yari ari kumwe na polisi uko yaraje kubereka ibyo bimenyetso ariko arwanya polisi arwanyije polisi rero uko yaragiye yarafashe n'imbunda y'umupolisi umupolisi yirwana ahita murasa mu busanzwe imyitwarire ya Dusabe Albert muri rubanda yarasanzwe abanya te n'abantu n'ahantu yari afite ko Saudo Kwafire n'ubundi bagaragaza ko yageraga imyitwarire mibi cyane. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ndi ni mu kagari ka Kavumu, ndi mu mudugudu wa Musengo, mu murenge wa Cyeza, mu karere ka Muhanga, mu ntara ya Majyepfo. Munware ndabizi ko nagambani. Uyu ni Amuza Gitera, umuturage utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gatsata, urimo guhabwa imihini n'abanyerondo bafatanyije n'ubuyobozi bw'umudugudu. Aho bamwe mu baturage babonye ikubitwa rya Amuza bavuga ko ibingibi yakorewe ari akarengane, yagakwiye kubahabwa ubutabera n'abanyarondo. Rero nge nagiye kubona mbona bamusanze hano, habanjije abayobozi bo mu mudugudu hano wahanika. Noneho hano ni muri Musango, ikubitwa ry'uriya musore rero ukuntu byagenze ibyatewe n'uwo muhungu wagiye kubahamagara, arabanza hamagara abo bayobozi z'umutekano hanga. Noneho ku buryo nabonye binakomeye nkavuga ntariko nimwihangane rwose ntimwe kubita ngo ndabona bashaka kwicanira hano rwose, nimututeze ibibazo hano kwicana umuntu hano, nimumufate mu mujyana abantu bangahe ntago mwamunani mwe kumukubita. Abonye yaragambaniwe ukuntu yagambaniwe hano, dufite abayobozi batuyobora, none arangiza akajya gufata abantu muri Hanika bakaza hano ngo baje kumufata, nta kintu bamufatanye ngo yibye. Nibyo kuvaho kamatora yavugaga kandi atafite yari yamara ku ikarito, nasanze ari ibintu bamugambaniye bamushizeho. Umuhungu yaje ari kurira atagira na kamambiri, njye ndamucumbikira ko bisanzwe ajya kuvuga ngo yamubye matora kandi abeshe ari na matora agira. Urumva bajya kuzana abayobozi b'iyo ruguru kuvuga ngo bumve ikibazo cye, baraje barakubita nabo abumudugudu bose baramukubise nizongera gutabara. Kandi bigarukwa n'umubyeyi wa Amuza Gitera mu mubabaro mwinshi, avuga ko abanyerondo ibyo bakoreye umwana we bakamuvunagura imbavu, kuri ubu ngo bari kwivuriza ku bitaro bya CHK nk'uko uyu mubyeyi abigarukaho. Nibyo umwana wanjye nibyo birasa kuko bankubitiye umwana nk'uko hanyuma ubwo ejo bundi bamukubita nushyiramo furashe, urumva aho yahamagaye ati mama ari we rero ngo ushyiramo iyi furashe, urabibona aho umwana yamamagaye kandi ntahari nari no bumutabare nawe yazira gusa ntago muzamuza kwa nsumba kageririye. Ku cyifuzo cy'aba baturage we n'umubyeyi w'uyu mwana, bavuga ko uyu mwana agakwiye kuba ahabwa ubutabera akaba yabona uko yivuza, ngo dore ko na mikoro akomeje kuba makeya. Bona ya muhungu baramuhute baramuhuteye nikubamuhengesheza akababa ngenda shakuwa wa abantu bangubitiye umwana ribu babone kuri furashe bakurikiranwe kandi bamuvuze, nicyo kintu nifuza kuko byarambabaje. Kuri iki kibazo twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata, atangariza BTN TV ko iki kibazo batakimenye bagiye kugikurikirana, ngo ariko ngo nta munyerondo ufite uburenganzira bwo gukubitira umuturage mu rugo akagera ubwo amukomeretsa, ngo gusaha bagiye gukurikiza itegeko ryo gukubita no gukomeretsa ababigizemo uruhare bose babe babashisha kuba bakurikiranwa ngo babikore. Iyo nkuru ntayo namenye ikoze ntabwo ari wo murongo bahawe, ubwo niba hari uwabikoze yabikoze. Twamara impungenge abaturage rero ntabwo ari wo murongo bahabwa w'imikorere mu guhitamo abakora ako kazi b'inyangamugayo, uwo murongo twafata nk'uko bigenda ku muntu wese wakubiswe cyangwa wakomerekejwe, urega abishyikirizwa inzego zibifitiye ububasha
bigakurikirana. Ikibazo cy'abanyerondo bakomeje gukubita abaturage bakana bakomeretsa si muri uyu murenge wa Gatsata gusa gikomeje kumvikana. Iki kibazo gikomeje gufata intera mu mujyi wa Kigali aho mu murenge wa Gikondo n'uwa Kigarama ejo bundi hagaragaye abanyerondo nabo bakubita umuturage mu murenge wa Jari nabo bakubise uwitwa Nzabantu bakaba aramukomeretsa bimuviramo kugana kwivuriza ku bitaro bya Gihogwe. Ibyo abaturage badahwema gusaba ubuyobozi ko bwagiye icyo bwakora kuri iki kibazo cy'aba banyerundo kababasha kuba bakongera bakaganirizwa ngo dore ko ikibazo cyabo cyo gukubita abaturage bakanabakomeretsa gikomeje gufata iyindi ntera. Nge ndi Imanishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, i Kigali.